Ibintu bitatu mu mategeko mpuzamahanga bishoboka. Correcting security operations. Umutekano rusange tugiye kuwitaho. Icyo tugiye kukivivura. Law of national liberation. Ibyo byose bizatuma aba barwanaga intambara zo kwibohora, ibyo byose bizashira. Nta muntu uzongera kuvuga ngo ararwanwe intambara yo kwibohora, kandi u Rwanda ruzaba ari umurwa mukuru wa Afrika, imipaka auto yose yavuyemo. Legitimate defense hazabaho. No, ibi abantu bavugaga ngo birwanagaho ngo kubera bahohoteye ngo barabyemerewe n'umuryango w'abibumbye kwirwanaho, ibiki ntibibaho. Ibyo byose byazanwaga n'amanyanga y'imipaka, imipaka nivamo, ibyo ntibizabaho. Tuzaba dufite umutekano rusange. No, buri muntu tufite icyo bita international legitimate defense ya buri muntu, in international human law and international human rights. Birumvikana uburenganzira bwa kiremwa muntu buzubahirizwa. Two main currents, Geneva law, itegeko rya Geneva, mu Switzerland bayi babizi, na The Hague law, aya mategeko shingiro. Ndaje mvugurura aho biri ngombwa, hanyuma nshimangira aho biri ngombwa, hanyuma dukora umuti. Icyo kiravivutse muri Ronda. Birumvikana. Mu gihe twari tukiri aho, ibi nibyo bimwe byatanzwe ku mwanya w'umukuru w'igihugu Barafinda Sekikubo Fred, umukandida wigenga ku mpamvu nziza nyinshi 200. Ibi nibyo abaturage bagomba guteraho igikumwe. Niyo dosiye yagomba kugaragara mu cyumba cy'itora, abanyarwanda bagatora ibi. Ni ukuvuga ngo bantinye bankura ku rutonde babonye iki ngiki kidasanzwe, ko uzi gusoma n'utazi gusoma azavivura kuri Barafinda Sekikubo Fred. Birumvikanye. Nanone birumvikanye, Repubulika y'u Rwanda, Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Urumva amadosiye ndayafite yose kubo bireba hirya no hino. Bansabaga iki na kiriya byose nkagenda mbibonura, nako hariho umukono wa Professor Kalisa Mbanda, Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Buri kimwe cyose cyagendaga nagikoraga neza kandi bikurikije amabwiriza buri kimwe. Ariko igitangaje, kuva mu karere kujya mu kandi bantegekaga kubanza kwaka visa. Ibyo nzabikuraho. Wakuta icyemezo ari muri leta yawe, nawe uri umureta, uri umukandida, igihugu cyose itangazo rirakizi. Ni gute uva mu karere ukajya mu kandi ukabanza kwaka visa nk'aho uvuye ku mugabane ujya ku wundi koko? Ibyo ndaje mbikureho. Birumvikana batazababesha. Uyu ni Bwana Barafinda Sekikubo Fred, yagejeje icyifuzo cye cyo kuba umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika mu itora riteganyijwe ku wa gatatu muri 2017. Birumvikana byose twe twari tubifite batazababesha. Iyi niyo dosiye yatumye ntangira kugaragara ku ruhando mpuzamahanga ya politiki. Birumvikana Barafinda and Barafindarization plus Barafindarists. Barafinda ninge, Barafindarization ni mikorere, imitekereze, n'imigenzereze, n'imigenzo, imico, n'imigenzo y'akataraboneka myiza cyane. Abantu bashimye, bose bishimiye rubanda rwose imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga. Abo bagahita bitwa Barafindarists. Abafana ba Barafinda baze bitwa Barafindarists hirya hino, kandi ndabashimiye kandi ndabakuye. Kurahira ni itegeko. Umusaza dosiye yari imteye itya. Umusaza w'imyaka 250 mu bwonko, ariko nkaba ndi umuvubuka ku mubiri urebeye inyuma. Iyo urebeye inyuma nkariya muri kamera z'umubavu TV online, birumvikana abantu bose ngira ngo abambona babona bandebeye inyuma ndi umuvubuka. Ariko barebeye imbere amagorofa mfitemo, imihanda ya gari ya moshi, za gari ya moshi, indege, amato, ubutaka bugari. Ntabwo tuzongera gushingura dutambika. Tuzajya dushingura tumanuka muri metero 20 wahajya hasi. Bashingura umuntu bamena kabeto, bashingura undi bamena kabeto, tujye dushingura tuzamuka.
aho gushingura dutambika tumara ubutaka kandi twakabaye tubuhingaho tukongerera ibihingwa byatunga abana aho kugira ngo bitswe n'inzara. Icyo ni kimwe. Aho kugira ngo igihugu tukimaze amazu y'amakadasitira ayo magufi ibibanza byose ubutaka bwera tubumarisha amazu. Nje ndaje nubaka inyubako imwe buri mu karere uturere dutatu. Inyubako imwe ituzwamo abaturage bose buturere dutatu. Ubutaka busigaye bwari bw'uto turere tubwongerere mu buhinzi n'ubworozi twongere ibiribwa twubaka inganda zibitunganye tubyongere ubuziranenge twihaze umunsi ku wundi tuhunike tusagurize n'amasoko mpuzamahanga. Nicyo cyanzanye. Umusaza ukure niryo kosora ryanzanye. Nze kongerera buri kimwe cyose babonaga ko kitashobokaga. Nze kucyongerera. Ni muri urwo rwego umubavu TV online uzashobora gutangaza iyo nkuru. Niyo mpamvu ndi umusaza mu mujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi umudugudu wa Kindege ku itariki 6/1/2016. Nyakuba wa muyobozi mukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda mbinyujije muri American Embassy East African Community. Nabanze kubinyuza muri ubu buryo kugira ninjya gukora kino gikorwa cya politiki batazavuga ko ndi umwanzi w'igihugu. Mbanza kubimenyesha amahanga yose arabimenya ko bigiye kuba ku mugaragaro batazanabikinisha. Nta gihugu na kimwe, nta ambasade n'imwe itafite dosiye zanjye. Musaza ukuri kugira ngo nshobore kugaragaza igitabo cy'impamvu nziza nyinshi 200. Bose bakunze bose bize. None yitwayise dosiye gusaba uburenganzira twishimire oya. Urumva nije papa demokarasi yehose. Twishimire oya twishimire oya kuko nije wari ukuriye oya mu itegeko mu byo guhindura no gutora mu itegeko nshinga. Urumva nije musaza ukuri wababujije kudahindura itegeko nshinga muri Repubulika y'u Rwanda. Kuko kuhindura iyo ngingo y'ijana n'imwe byagombaga kwica ingingo z'amategeko 20 kandi arizo zarengeraga abaturage. Nk'umunyamategeko rero narengurutsemo ndebye mu bihangano bagiye kuzana nsanga ari bigiye kurera abaturage mu mibare, bagiye kubakuraho amazu yabo, bagiye kubakuraho ubutaka bwabo, bagiye kubakuraho n'abanyagishoro gitoya. Abategetsi babyigarurize noneho umunyarwanda asigare nta burenganzira ku butaka afite, nta mutungo w'ubutaka afite, nta burenganzira ku nzu, nta n'inzu umunyarwanda afite, ahubwo bamugira umupangayi. Kandi koko niko babigenzeje bamaze kurihindura binyuranyije n'amategeko. Kandi bari bararisizeho umukono, umukuru w'igihugu yari yararishizeho umukono 2023. Niko bimeze. Amaze kubisoma neza abisuzumanishije ubushishozi bwe ko iryo tegeko nshinga rya leta y'ubumwe abahanga b'imbere mu gihugu bo muri East African Community bari bahari, African Union, Afrika yose abahanga bari bahari bashinzwe amategeko nshinga. Imigabane yose ku isi yari habaye kubera twa tuvuye mu mahano ya genocide mu gihugu cyacu. Amahanga yose yarahuruye badufasha mu gutunganya iryo tegeko nshinga. Muzee Tito Rutaremara ni warushi uri kuri imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga, umuryango w'abibumbye hafi. Bityo rero iryo tegeko nshinga ryacu nta nenge ryari rifite barizizaga iki, ahubwo bazanye inenge y'ijana n'imwe. Ari nayo mpamvu ubu ngubu ariko n'abaturage babisabye ntabwo twagiye tubona abantu bikoreye inkangara bagiye ku nteko ishinga amategeko zirimo impapuro zisaba ko itegeko nshinga ryahinduka cyane cyane ingingo y'ijana n'imwe. Ntabwo wewe ntabwo wabibonaga impapuro abo baturage baziguze mu yihe papetire ku buryo bavuga ngo barakoteze bose bahurira ku kibazo cy'impapuro ku buryo ngo bagiye mu ruganda bakoresha izo mpapuro zanditseho abaturage abaturage. Ibyo byari bitekinikano barabese sanko tubwira nkawe
bisubiremo ku mpamvu y'iyi nyandiko wanditse wandikira American Embassy ndetse na East African Community n'umukuru wa police niwe wari wandikiye kugira ngo mwishimire oya niyo ntuza yari nicyo byasabaga oya FBS agakoni 0/01/Kigali-Rwanda/2015 Constitution oya itegeko nshinga hoya ntibarikoreho kuko rirengera uburenganzira bwa kiremwa muntu ntibarikoraho ingingo y'ijana n'imwe mu itegeko nshinga yuhinduye ingingo imwe yitwa amategeko yarengeraga uburenganzira bwa kiremwa muntu 20 ingingo 20 ngono ne watubwire ubundi wowe kugira ngo byandike ibingibi byari biturutse kuki niki wabonaga muri uko gusaba cyari kidasanzwe cyatumye tugira iki gitekerezo cyo kuvuga ngo twebwe twanze ko birihinduka ah birumvikana ubaze ikibazo cyiza hari ku itariki 11 I mean 14 nkuko nari namaze kubisobanura haruguru kare mu kwezi kwa 7 2015 baje kwigisha hano ku mashuri abanza nayisumbuye hano Nyarugunga na hafi ikigo cya gisirikare haruguru yo kwa Habyarimana wari umukuru w'igihugu birumvikana ayo mashuri abanza nayisumbuye ya groupe scolaire ka Kanombe abasenateri niho bateraniye bahuruza abaturage bose baza kubabwira ko bakeneye guhindura itegeko nshinga bityo rero cyo ni igihanga n'abafatanye ntabwo ari abaturage bahamagaye inteko ishinga amategeko n'abasenateri na perezida wa Repubulika ngo bashaka ko itegeko nshinga bari bahindurira kubwiye iyo mpamvu ikomeye cyane n'abafatanye igihanga nshingi yaho nanjye nari mpibereye nige wahagurutse mfata mikoro ku nshuro ya mbere nta wundi wari wayifataho bo bagira ngo ngiye kogeza kandi nge nari umusifuzi w'umupira nari n'indorerezi y'umupira ahubwo ndi mwarimu mpuzamahanga mbakorera ikosa nababwiye kubw'impamvu ikomeye cyane nge umusaza Barafinda Sekikubo Fred maze kwitegereza neza maze kumva n'ubusabe bwanyu abasenateri n'abadepite muteraniye hano n'ingabo z'igihugu n'abapolisi n'inzego zitandukanye za guverinoma kuko mwambaye civilian ntitwabamenya neza ariko mwe muri yizi mu byubahiro byanyu kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane igitekerezo mutugejejeho cyo kugira ngo duhindure itegeko nshinga Paul Kagame ashobore akunde yisubirire ku butegetsi nkaho nta wundi muhanga wayobora u Rwanda uhari cyangwa wari wavuka ibyo tubaye manitsa gatoki mbabwira ko itegeko nshinga iri mushaka gukuraho ko ryavaho ingingo y'ijana n'imwe yatwubakiye amashuri abanza nayisumbuye tubaye turishimiye yaradufashije kaminuza zariyongereye imihanda ya kaburimbo yaragwiriye hirya hino amashanyarazi yariyongereye birumvikana ubumwe n'ubwiyunge byateye imbere kandi ryabitejeje imbere birumvikana umutekano imbere mu gihugu maze tunasaguriza n'amahanga Darfur n'ahandi n'ahandi za Centrafrika mirobo kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ubuhinzi bworozi bwateye imbere tubyumva kimwe nta wabihakana ushidikanya manika gatoki habuze n'umu manika gatoki kw'ingengo n'ijana n'imwe ya ko hari icyo tuyinenga ko hari kwitakoze bari bashaka guhindura bayizizaga iki ndabe nongera nivi muzingo nshimira abanyacyubahiro bose bateraniye aho bantege yombi mu ntege yombi nimba ibyo byose tumaze kugeraho kubw'abanyarwanda muri rusange ntimubishima baravuga turabishima ni byiza cyane ingingo n'ijana n'imwe si nziza ni nziza rwose ni nziza aho mba mbafatanye ikindi gihanga ko ari nziza se ingingo ijana n'imwe barayihindurira iki aho niho nabafatiye igihanga none nkomeza disikuru mbabwira ijambo ry'akataraba kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nge umusaza Barafinda Sekikubo Fred maze gusuzuma impamvu z'abasenateri n'abadepite n'abandi bose banyacyubahiro muteraniye hano rubanda mwese muri hano baturage bose barahagurutse bakoma amashyi y'urufaye kuko bari bazi ko ngiye kuhita mpagarika
abantu bose kuko ndi umupolisi mukuru wo mu bwongo nkaba ndi umujenerali mu bwongo nanone mu gikomando ko ntarya iminwa muri politiki ndabwira ntabwo ari ngombwa ko duhindura ingingo y'ijana n'imwe kubera impamvu zikurikira mbivuga vuba vuba bataranyaka mikoro kuko bagira itekinika bahita bakwaka mikoro bakavuga ngo arahungabanye mumu bakabana gufata no mukwaha no mugongo bakwigizayo kandi ari uburyo bwo kukunigana ijambo niyo mpamvu rero nabivuze vuba vuba ngo ntimuhindure ingingo y'ijana n'imwe kubera inyungu z'umugabo umwe ushaka kugundira ubutegetsi agumeho nkaho n'abandi bahari kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nanjye nsohorotse yo barafinda Sekikubo Fred nta mukuru utagira mukuru we ndahasesekaye uriya ni muzeye kijyana nje ndi umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ndabahagaritse mbafatanye igihanga mushaka guhindura itegeko nshinga ry'abaturage ryatwubakiye ibikorwa ibi byose dushimagiza by'iterambere aho igihugu kigeze murabifobya koko muve biki iyo ngingo kubw'iyo mpamvu ni je papa demokarasi nze kurengera iyo ngingo ntihagire uyikoraho ahubwo tuyisigasire kurushiriza izaturengere n'abana bacu n'abuzukuru n'abuzukuruza abakuru n'abakiri bato abari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga nta n'umwe unenga ingengo y'ijana n'imwe ahubwo banenga ikandamiza ririmo n'umugabo umwe avuyeho akajya hundi n'abahungiye mu mahanga bose bataha aho bose buri muntu wese nabonye umutwa ukubita muri mu ntebe munsi y'intebe n'ameza bose babona isi bituye hejuru ijuru rirahanutse rikonkobotse nka purafu bituye hejuru ndahagara ndabareba ndabahumuriza musigeho n'uwari ushinzwe protokolo nawe yaguye igihumure hariya nawe ndamuhumuriza namwe amuhumure uyu ni umusaza w'umunyapolitiki uvutse guhera kuri iyi tariki 11 z'ukwa karindwi 2015 ndababujije ndi umusaza w'ukuri mutahinduriye ingingo y'ijana n'imwe kubw'inyungu z'umugabo umwe bitazateza imbere igundira ry'ubutegetsi n'ikandamiza rizabyara imeneshwa ry'abantu no kwitana abanzi b'igihugu bisingiwe kuko umuntu yatinze ku butegetsi agira abasitaraho benshi agira n'abamusitaraho benshi atazava hakabona igihugu cyose ko ari abanzi b'igihugu ugasanga kitugushije mu ntambara z'urudacya kandi twari tuzi ko itegeko nshinga n'ingingo y'ijana n'imwe n'izindi ngingo zaturengeye twaribohoye ubu se bashaka ubohora iki murakoze cyane kubw'iyo ngingo byagenze bite abasenateri icyo gihe babyakiriye bate n'abadepite nta nubwo byakomeje bahise basubiraho kuri njye inama iraremuka bacaha n'abaturage bacahariya nta n'umwe wavugaga kubera ikirere cyari kibituye hejuru birumvika nanjye natashe abantu banshima abantu batangira bose kuvuga twandike ahubwo twese tube abaruda nuko abantu bose babaye abaruda ubu tukaba turi 11,100,000 birumvikana uburuda ni uburyohe n'abataraza muri ruda mwiyizire muri ruda izabarengera koko ariko umuntu ashobora kwibaza ku ntambara zijya zibaho cyane za liberation zibaho zo kubohora zo kwibohora abantu bakunze kuvuga ntabwo ndi mukuru cyane ariko byose tubisoma mu mateka hagiye habaye intambara nyinshi zagiye zibaho zo kwibohora hari yabaye itangijwe na FPR bari baje kwibohora nawe urabizi icyo gihe ni nk'ibiki bagenderagaho bavuga bati ibi ngibi nitujya ku butegetsi tuzabikuraho dushyire twimakaza ibi ni ibiki bazanye impamvu zabo 9 ni impamvu zari z'abanyarwanda twese hamwe zari impamvu nziza abantu bumvaga urumva Rwigema Fred Gisa Rwigema nawe niwe wazishize ku rupapuro abandi bose abatoza murorongo pare arabitsaza yakatiye niyo za Namutamba za Singo za Mitiana za Kampala hirya no hino birumvikana atangira rampant campaign ngibyo mvuga nabibonye ubwo twari kumwe muri 80 narimo birumvikana twabiganiriyeho cyane
Eh kubera nari nkubutse yo hirya heno yara nikundiye kandi urumva byari byiza ariko abandi barazihinduye ubu babajije izo ngingo ziracyagenderwaho barazitaye bazazisobanure kuko barazisobanukirwe barazisobanukiwe abanyarwanda ntibazisobanukiwe nta nubwo bazizi ibirumvikana niyo mpamvu liberation